dufitanye isano n'umuco n'amateka yacu. Uyu munsi turaza kugaruka ku bice bigize umunsi mu ntekerezo nyarwanda. Umunsi murabizi kugira amasaha 24. No mu ntekerezo nyarwanda, umunsi wagiraga imirundi 12 y'amanywa n'imirundi 12 y'ijoro. Nkuko ubu dufite umunsi ugabanyijemo amasaha 24, muri ayo masaha 24 hakaba harimo amasaha 12 y'amanywa n'amasaha 12 y'ijoro. Ni nako no mu ntekerezo nyarwanda, mu buryo gakondo bw'abanyarwanda, babashaga kubara umunsi w'amasaha 24 bakoresheje uburyo bwabo bitaga umurundi. Umurundi ubu wabigereranya n'icyitwa isaha muri iki gihe cya none. Usanga umunsi waragiraga imirundi 12 y'amanywa n'indi mirundi 12 y'ijoro. Umurundi wa mbere uhagarariye mirundi y'amanywa watangiraga izuba rirashe, hanyuma hagakurikiraho umurundi wa kabiri bitaga agasusuruko, hanyuma umurundi wa gatatu ukaba amanywa, umurundi wa kane ukaba amataha y'inka, wa gatanu ukaba amashoka, wa gatandatu ukaba amanywa y'ihangu, wa karindwi ukaba amakuka, inka zivuye kunywa, wa munani ukaba igicamunsi, wa cyenda ukaba ikirengarenga, izuba rigaragara nk'aho rigiye kurenga, wa cumi ukaba umugoroba ukubye, wa cumi na rimwe ukaba kabwibwe, naho cumi na kabiri ukaba amataha y'inka. Iyo ikaba imirundi 12 igize amanywa mu ntekerezo nyarwanda. Mu buryo gakondo niko babaraga amasaha 12 agize umunsi y'amanywa, hanyuma hakaba indi mirundi 12 y'ijoro. Umurundi wa mbere bawitaga amatarama, abantu bataramye bakitse imirimo bagatangira kuganira, bagasakuza, bagaseka mu muryango, bakawita amatarama. Hanyuma umurundi wa kabiri bakawita amaryama, bamaze gutarama ariko bagiye kuruhuka. Hanyuma umurundi wa gatatu bakawita abantu bashyizweyo. Abantu bashyizweyo bivuze ko bamaze kuryama, bamwe bakaba batangiye gusinzira. Umurundi wa kane ukitwa igicuku kinishye. Iyo bavuze ngo igicuku kinishye, ni igihe waba umaze kwira ari ninjoro, ibintu byose bituje. Umurundi wa gatanu ukaba abantu bicuye, abari basinziriye batangiye kuba noneho batega amatwi bakumva ibiri hanze. Umurundi wa gatandatu ukaba ijoro ricagase. Kuvuga ijoro ricagase ni igihe hamaze gushira amasaha 6 muri ayandi 12 agize ijoro. Hanyuma umurundi wa karindwi ukaba inkoko za mbere. Uzumva abantu kera baganira bakuze kumva rakubwiye ngo duhanye gahunda yuko ndi bukugereho mu nkoko za mbere, hakaza kubaho n'inkoko za kabiri. Nyuma y'inkoko za kabiri
akaba umurundi wa cyenda witwa Urwanaga. Umurundi wa cumi ukaba Umuseke. Umurundi wa cumi na rimwe ukaba Umuseso. Naho umurundi wa nyuma wa cumi na kabiri ukaba Mubunyoni. Hatangiye gucya, aho abamwe baba batangiye kujya mu mirimo, niyo baba mu bunyoni zirimo kuvuga zibyutsa abantu bakagenda bagatangira imirimo. Mu ntekerezo nyarwanda twari dufite indangagaciro yo gukora ibintu mu gihe cyagenwe, ni nayo mpamvu bakoraga inyito bagendeye ku gikorwa kigiye gukora, aho usanga bibanda ku nka, amataha, gushoka amashoka, gutarama, igihe cyo kuganira bakitse imirimo. Bari bazi gukora ibintu mu gihe cyabyo. Natwe rero nubwo dukoresha amasaha, ariko usanga dukwiye kujya dukurikiza izi ntekerezo nyarwanda kuko ni nziza. Kera najyaga numva indirimbo zitandukanye ngo ikirengarenga ngo cyangwa ikirere gihwekereye ngo nta wundi mbona uretse ishusho yawe ngo na bya bitwenge binyura ubwenge fasi ikirengarenga nkibaza ibyari byo. Ariko ikirengarenga imwe mu bigize imirundi yo kubara amasaha mu ntekerezo nyarwanda. Ukumva muravuze ngo hari igihe cy'akazuba ku gasusuruko, nsanga ku muharuro hicaye umukobwa, ugahita yibaza se ubwo ku gasusuruko hari nka sangaye. Bwari uburyo mu ntekerezo nyarwanda byo kubara amasaha. Murakoze, mugire ibihe byiza, tunezezwa no kuba mutega amatwi ibiganiro byacu bibumbatiye umuco n'amateka, kandi dukomeje kujya tubagezaho byinshi bitandukanye birimo umuco wacu. Mugire ibihe byiza.